Bo natekereje rero kuza kwitangaza makuru kubera impamvu z'ubutumwa Imana yampaye. Z'ubutumwa Imana yaguhaye. Eh, Imana yampaye ubutumwa. Hanyuma ngenda hanyuma uwo munsi hari umugabo twari twapanganye ko agomba kunyinjira akaza kumfasha mu bibazo nari mfite. Eh, agomba kuza kukwinjira? Eh. Ubwo muri make abantu babyumve mwagomba kubana. Eh, twagombaga kubana kandi yari afite urugo. Uteraranyakira nta mvura yako yaramvuye igihe kirekire, ariko bigeze igihe abona ko bidashoboka kandi nakomezaga kubyimba ambajije amakuru yinjiye neza asanga nta nubwo bambaga. Hanyuma arambwira ati gendere uburwayi bwawe ntibuzakira. Natashyiraho mbabaye, ariko Imana yari ifite umugambi wo kuzankiza ntabazwe. Nawe urabibona ko mu ijosi ryanjye nta kirimo. Ndabyakira cyenda sezera nkajya mvuga nti nzapfa. No muri korari natangiyemo, no muri korari nagiyemo, nahigiyemo ariko mbabwira yuko ngiye gupfa muri iyo minsi. Ku buryo twavaga gushyingura umuntu, twamara kumushyingura nkabwira abanyegere nti buriya ni jyewe uzakurikiraho. Ubutumwa nabazaniye uyu munsi ni ubutumwa bufite intego. Muri 2006 nibwo numvise ijwi Imana irampamagara irambwira ngo ngwino nkwereke. Hanyuma ndahaguruka njya kureba, nongeye nitegereje, ngiye kubona mbona ibyari kuri ya nkuko noneho byatunganyijwe. Nitegereje mbona yanjyanye ahantu ndahantu hari abantu benshi cyane bariho banywa. Ni itangazo buri wese asabwe kumva. Reka nanjye mbasuhuza mwese badukurikiye ku Isezerano TV. Ibyo gacaho gakomeye cyane kuba mugarutse kwa natwe umwanya nk'uyu nguyu. Ushobora kuba warebye ikiganiro ari mu gitondo, ari ku mugoroba, cyangwa se bitewe n'amasaha ariyo yose ubonye umwanya. Reka nkwifurize kugubwa neza kandi amahoro y'Imana abe muri mwebwe. Iri ni Isezerano TV rero, murabizi duhora inyuma ya kamera tubashakiye ibiganiro byiza bitandukanye, kugira ngo nk'uko mwahisemo gukurikirana Isezerano TV natwe tutazabicisha irungu, dukomeze duhugurane, dukomeze twigishanye byinshi. Kandi nawe ikiganiro niwe ubonye kigushimishije, cyangwa se hari icyo ukuyemo gifatika, wibuke kugisangiza abagenzi bawe ndetse unaduha igitekerezo muri comment. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuri twebwe. Kuri kamera mwabibonye hari umumama turi kumwe, twishimiye kubana nawe ku Isezerano TV. Murakoze. Amakuru yanyu ni meza. Murashima Imana cyane. Yego. Reka badukurikiye bagirwa umugisha wo kumenya ngo ndetse tujye kubana muri iki kiganiro. Nitwa Nyirahimana Alfonsina. Ugerageze kongera ijwi. Eh. Nitwa Nyirahimana Alfonsina. Yego. Niyo mazina yanjye bwite. Ndi umukristo wo muri ADPR. Yego. Ubu ngubu ndabarizwa mu Gashyekero. Kuvuga ze ngo muri iyi minsi uri kubarizwa mu Gashyekero, ubundi ubarizwa hehe? Ubundi nakirijwe ku mudugudu witwa Rukamira, ni mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Huye muri paruwasi ya Kegera. Aho ngaho niho nakiririye agakiza, kandi aho ngaho niho mvuka, niho nkomoka. Niho utuye n'ubusanzwe? Niho ntuye gusa muri iyi minsi ndi naho i Kigali. Urumva ni mizengere ikibazo, wavuze uti muri iyi minsi niho ndi kubarizwa. Urateganya kuzasubira mu Majyepfo cyangwa Kigali wayinjiye? Ntabwo aho ntabwo napfa guhita ngusubiza. Mu Majyepfo ni iwacu kandi ndahakunda. Kigali naho ndahari. Imana yanturisha ishaka kandi bikemera, cyane cyane ko ni mu Rwanda kandi umunyarwanda wese aturahabona ko hamubereye. Murakoze. Ariko i Kigali n'ubundi uri kumwe n'umuryango? Ndi kumwe n'umuryango. Umuryango wanjye turi batatu. Ni jye n'abana babiri. Yego. Nibo turi kumwe. Nayo muri kumwe. Aha, reka noneho buri umukristo natwe ikitangazamakuru cyacu ni icya gikristo, rekonze turagize Imana
kugira ngo nabaza gukurikirana ikiganiro cyacu bagikurikire bari mu mavuta. Murakoze. Mana data ho twese Uwiteka Imana nyiringabo mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. Turagushimiye cyane kuko uduhaye umunsi kandi tuguhereje icyubahiro kuko wabikoze neza ukaturinda. Rero mana turi imbere yawe hamwe nabo turi kumwe ndetse n'abatwumva tugejejwe hano mana no gukora umurimo wawe. Reka dushyigikire muri uyu murimo kandi hamwe n'abatwumva duha n'umugisha. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu. Amen. Mama ngira ngo ushaka kuba ari ubwa mbere hari ku kitangazamakuru gutya nibe ntibeshye. Ni ubwa mbere. Watekereje gute kuba waza ku itangazamakuru? Natekereje rero kuza ku itangazamakuru kubera impamvu z'ubutumwa Imana yampaye. Z'ubutumwa Imana yaguhaye? Imana yampaye ubutumwa. Hanyuma ngenda hajya ngenda mbutanga mutu groupe ariko kubera ko Imana yampaye ubutumwa bwo kubwira abantu bose mpitamo rero kuza hano kugira ngo mumfashe kubwira abantu bose kandi benshi. Tekereza yuko abantu benshi bazabyumva kuruta uko nakomeza ngenda mutu groupe mbibwira abantu. Wenda mbere yuko twinjira muri ubwo butumwa umuntu ashobora kubanza kwibaza ese undi Alfonsina abanye gute n'Imana ni muntu ki muri make kugira ngo abantu babanze banasobanukirwe uburyo imibanire yawe n'Imana kugeza ubwo Imana inagutuma ku bantu. Jyewe rero ubuzima bwanjye n'Imana na nakiye agakiza cyangwa namenyanye n'Imana mu mwaka w'1999. 99. Nibwo nakiriye agakiza. 2022 gutyo ni 3. Nibwo nakiriye agakiza. Nabagaho numva ntanabye ntabyitayeho iby'agakiza. Hanyuma igihe kimwe Imana iransura. Ngambira kuzajya mu rusengero rumwe ntago ndi buruvuga izina kuko ntago arirwo nagiyemo. Hanyuma ndi mu nzira ngiye ijwi riransanga rinyobora kujya muri ADPR. Yego. Urahita ubyumve ntabwo muri ADPR nigeraga ngira umutima wajyayo. Ariko umunsi ijwi ryansanze ahantu nari ndi mu kayira kari ahantu mu ishyamba. Hanyuma rinyumvisha ko ngomba kujya muri ADPR. Bivuga ngo nta muntu wigeze aza kukubwiriza? Nta muntu wigeze aza kumbwiriza. Kandi numvaga n'umuntu atambwiriza kuko numvaga ntabwo nabyumvaga. Ariko uwo munsi ijwi ndaryumva mbanza kurirwanya kuko hari ahandi nari nigiriye. Ariko riza kuganza uwo munsi rero ni nahise nkata urumva inzira nari ndimo ntabwo yajyaga muri ADPR. Yego. Hanyuma bibinsaba kuva mu nzira nari ngiyemo cyangwa se mu rugendo rundi nari mfashe mu idini rindi nari ngiyemo. Hanyuma njya gufata inzira ijya muri ADPR. Ndagenda rero mpageze ntangira kumva mbikunze. Narinjiye ngeze mu rusengero numva noneho mbigiriye urukundo mbigira ubushake ntega amatwi ndumva kandi umwuka mpata kwihana ibyaha no kubireka. Uhereye rero uwo munsi niwo munsi natangiye kwihana ibyaha no kubona ibyaha no kumenya ibyaha. Ibyaha ndabisobanukirwa mva mu rusengero numva hari ingamba nafashe zo kureka ibyaha kandi ndabireka numva mbivuyemo rwose ngo kuko natangiye inzira y'agakiza. Imana rero ikomeza kubana nanjye. Iryo jwi numvise nakomeje kuryumva rigenda rinyobora
mu bintu bitandukanye. Ariko waruvuze ngo ukigera mu rusengero waje kwihana ibyaha. Inyungu wakuye mu kwihana ibyaha n'izi? Inyungu nakuye mu kwihana ibyaha na amahoro. Nabonye amahoro. Kandi nagize kumva mu mutima wanjye nduhutse. Urumva nari ndemerewe, numvaga ndi umuntu ugomba kwicara nkabagenyine, nkabahantu wagenyine, ariko narabohotse. Numva ndabohotse none numvangiza urukundo rwo gukunda abantu no gukunda Imana. Yego. Kandi Imana irushaho kugenda ibana nanjye. Murakoze rero. Yego. Nuko rero ubwo babanje mu nzira y'agakiza, inzira y'agakiza icyo haruko no umuntu akizwa abantu bakavuga ngo Imana ngo yarabatoje, bashaka kuvuga ngo banyuze mu mashuri y'ibigeragezo n'iki. Wowe muri iyo myaka 23 hari ikigeragezo wigeze uhura nacyo, cyangwa se hari ishuri wigeze unyuramo kugira ngo tube tubana urufonsine uyu munsi wari we avuga ati ngiyewe naretse ibyacyo gihe? Sinzi, wenda iryo jambo ni jambo rinini cyane. Ariko ibyaha narabyihannye. Yego. Ijambo ry'Imana riravuga ngo imirimo ya kamere iragaragara. Yangaragaragaho rero. Mboreka mvuge ikintu kimwe, kuko mvuze inzoga hari n'abandi bazirika atari ukubera ko baretse ibyaha. Hari n'abareka kunywa itabi. Ariko uwo munsi, impamvu nkubwira ko uwo munsi Imana yangendereye wari umunsi udasanzwe kuri jye. Nari umugore kandi nabaga jyenyine. Hanyuma uwo munsi hari umugabo twari twapanganye ko agomba kunyinjira akaza kumfasha mu bibazo nari mfite. Agomba kuza kukwinjira? Akaba ni ukuvuga akamfasha mu bibazo nari mfite. Hanyuma ubwo muri make abantu babyumve, mwagombaga kubana? Twagombaga kubana kandi yari afite urugo. Yarasanzwe afite umugore. Ubu rero sinshobora kumuvuga izina, ariho ntarakizwa. Ariko sinjya muvuga kugira ngo nta yego nta nshobora kumutera ibibazo. Kandi agakiza kaza mu gihe cy'umuntu rero. Umuntu wese afite icyo gihe. Hanyuma icyo gihe urumva nari nubwo nari ngiye mu idini rimwe, nari mfite gahunda yuko mu masaha 8 aza kundeba tugapanga gahunda neza. Ndagenda rero urumva ngiye muri ADPR kandi hari ijwi rimbwiye ngo nguyino. Mageze rero nihannye ibyaha, ibyo by'inzoga nyine ndabitondora, ibyaha byanjye byose mwuka yaransanze cyane anyigisha kwihana ibyaha. Ikinyoro ufite abana? Nari mfite abo bana babiri. Hanyuma ibyaha rero ndabitondora, nkumva aragenda abinyigisha, ariko aza kugera no kuri icyo ngicyo cy'uwo mugabo. Ariko nibaza ukuntu biri bugende. Tuvuga ese saa 8 nyina ribuze. Hanyuma umwuka nkajya mvuga nti se ndamutuka, nkumva ndi bumubwire nabi cyangwa se ndi bumwihishe cyangwa se ndi. Ariko umwuka aransanga ngira inama, arambwira ati numwihisha azagaruka. Numutuka uraba ukoze nabi, ahubwo naza umwakira umubwire ko Yesu yakugiriye neza. Bibaye mu munsi umwe Imana buriya ifite imbaraga zihambaye. Yego. Mbo naratashye rero ngera mu rugo kandi numva hari buze umuntu, ariko ugiyewe natahanye impinduka. Ngeze mu rugo yaje kuza ku mu masaha 8. Ageze mu rugo rero namuhaye cyo kwicaraho hanze. Agira ikibazo cy'ukuntu ngiye kumwicaza hanze. Ariko mpitamubwira nti Yesu, uretse nkubwira ukuntu Yesu agira neza. Mu buhamya bwa Yesu, urumva twasangiraga inzoga, urumva twari dusangiye ibintu byinshi. Ariko umubano wihariye mwamusanzwe mugira? Urumva ntago abantu bagera kuri izo ngingo zo kubana hatabayeho ubundi buryo basanzwe babanamo. Hanyuma rero ubwo byaje kura
kurangira ndamubwira nti Yesu agira neza nabonye umugabo muhamiriza ukuntu Yesu agira neza ko numvaga Yesu mu byukuri nubwo ntari maze iminsi numvaga yahinduye ibintu byinshi ku buzima bwanjye yego numva nahindutse numva ndetse n'umutima wo gukunda ibintu ntabwo nkiwufite kuruta uko nkunze Yesu numva Yesu niwe nkunze kuruta uko nakunda ikintu icyo ari cyo cyose cyangira umumaro mu nzira zitarizo gukizwa yego nuko ubwo rero wenda icyo nkikubwiye ngo wumve waruvuze ibyo ikimenyetso gisho kimwe abantu bakumva bakumva koko Yesu yangiriye neza yangiriye neza rero hanyuma ndamuha ubuhamya ndamubwira yabuze ijambo ageze ubwo ahaguruka aragenda nanjye ndamuherekeza musozi ndawuminuka nge ndamubwira nta ahubwo nawe ushatse wasanga Yesu hanyuma birangira gutyo hanyuma icyo ni ikintu gikomeye Imana yandengeye kandi uhereye umunsi kugeza ni umunsi n'iki gihe ntabwo icyo cyongeye kungerageza ntabwo icyo ngicyo nongeye na cyagize umwanzuro cyagize aho kigarukiye kigarukira aho ngaho umunsi cyagize iherezo cyagize iherezo hanyuma icyo ni icyaha kimwe shatse kuvuga mu byaha byinshi Yesu yangiriyeho neza hanyuma rero mu bitangaza Imana yankoreye cyangwa mu bigeragezo nahuye nabyo ikigeragezo nahuye nacyo gikomeye cyane ni ibigeragezo by'uburwayi byanjeho byaje kubana ariko iteka Imana nyiringa baraturengera Imana ishimwe amen ubwo burwayi ni ubuhe ubwo burwayi narwaye kanseri yo mu mihogo warwaye kanseri wowe yo mu mihogo ndabyimba ndivuza centre de santé ndivuza biranga njya mu bitaro bya kaminuza byitwaga ibitaro bya university cyo gihe ehe nibyo bya kaminuza hanyuma ibihe birabyibutare ibutare hanyuma dogiteri aranyakira ntamvura yako yaramvuye igihe kirekire ariko bigeze igihe abona ko bidashoboka kandi nakomezaga kubyimba ambajije amakuru yinjiye neza asanga nta nubwo bambaga hanyuma arambwira ati gendere uburwayi bwawe ntibuzakira anyereka ko ari uburwayi bukomeye budashobora gukira ariko nari mfite agakiza nari mfite agakiza karenze ubwo burwayi kuko nubwo na yambwiye ko butazakira namanutse numva nezerewe numva nguwe neza numva ntashobora gupfa n'izindi ndwara zagiye ziza ariko icyo ngicyo Imana yagikoze neza ndayishimira hanyuma rero manutse icyo nshatse kuvuga ibutare byaranze biba ngombwa abantu bangiraga inama kandi bambaga hafi barambwira bati rero uburwayi bwawe umuzungu w'igikonko yabuhangamura rwose yabishobora naramanutse rero nabwo njyayo ariko mpageze igikonko mugeze imbere atangiye kunyakira mubwiye amubwira amazina ntangiye kumwisobanuraho arambaza ngo nduwahe mubwiye ko nkomoka mu cyahoze ari komine rusatira arambwira ngo abaho bajya ibutare n'ubundi yahise ansohora mpita ngenda atamvuye mpita ngenda atankozeho ntiyakwakiriye ntabwo yanyakiriye kandi abandi yarabakiraga natashyiraho mbabaye ariko Imana yari ifite umugambi wo kuzankiza ntabazwe nawe urabibona ko mu ijosi ryanjye ntakirimo amen urabibona ko ntakirimo rwose Imana yangiriye neza waje gukira gute gukira rero naraje ndarwara ndabyakira cyenda sezera hajya mvuga nti nzapfa no muri korari natangiyemo no muri korari nagiyemo nahigiyemo ariko mbabwira yuko ngiye gupfa muri iyo minsi tabwira nti rwose ndaje ngo nange ndebe ko nakora imirimo ariko n'ubundi ndiwo gupfa korari yanyakira nti ndababwira nti ninkerererwa cyangwa sima nti muzabirebeho niyo azagira itegeko rimpana muzabyakire gutyo
ngewe ndi umugenzi ubu ngubu mu minsi mike nzapfa ku buryo twavaga gushyingura umuntu twamara kumushyingura nkabwira abanyegere nti buriya ni ngewe uzakurikiraho ariko Imana yari ibizi yuko mu gihe nk'iki ngiki nzaba ndiho amen kuko yaransangaga cyane ahubwo kuko umuntu ni umuntu yaransangaga jambo ry'Imana rikaza rikambwira ngo riti ntuzapfa ahubwo uzarama ahubwo utekereza abantu imirimo witeka yakoze n'ubu rero ubu ngubu ndiho ndatekereza abantu imirimo witeka yakoze nyuma y'iyo myaka yose wenda ntacyo reka ubuhamya abanda tuzashaka kumwanya uhagije tubuvugeho birambuye tubwire uburyo Imana yaje kugukora icyo gitangaza ahubwo rero tubwiye ko uyu munsi watuzaniye ubutumwa ubutumwa watuzaniye uyu munsi ni ubutumwa bufite iyihe ntego ubutumwa nabazaniye uyu munsi ni ubutumwa bufite intego yo kwihana ibyaha kandi bukangurira abantu ko ubwami bw'ijuru bwegereje yego wenda sinzi nimba natangira ntacyoze nabwo uvuga murakoze mbo rero muri 1996 Imana yaransanze irampamagara irambwira iti ngwino nkwereke nakubwiye ko ntangira gukizwa ikintu cyamfashije ni ijambo ijambo nyine ryarazaga uko kuntu nahise mbyumva niko ni ijambo nakomeje kugenda ndyumva ijambo rikaza nkaryumva hanyuma umwuka kari nsobanurira nkagenda nkomera nagendaga nkomezwa n'ijambo hanyuma rero muri 2006 nibwo numvise ijwi Imana irampamagara irambwira ngo ngwino nkwereke hanyuma mbona injyanya ahantu hirengeye abantu mpagarara ahantu nabonaga hari ibintu biteranye by'ibyo kurya ariko ibyo kurya bidatunganyije byo kurya bidatunganyije ibirayo bidahase burya biba bidatunganyije inyama iyo zidatetse burya ziba zitatunganyije bunyobwe iyo budakaranze burya n'uhekenya nta hekenya bwinshi ibintu nk'ibyo ngibyo kandi byari byuzuye inkoko nini ndahaguruka rero ndareba ndabibona hanyuma maze kubibona ndongera nsubira mu mwanya narindimo hanyuma Imana irongera irampamagara numva ijwi irambwira ngo ngwino nkwereke hanyuma ndahaguruka njya kureba nongeye nitegereje ngiye kubona mbona ibyari kuri ya nkoko noneho byatunganyijwe ni ukuvuga mafiriti byabaye ibintu by'igikundiro by'igikundiro byaribwa abantu barya hanyuma ijwi rirambwira ngo itegereze urebe nagiye kubona noneho ubwo urumva mbere n'ubundi abantu barahacaga kuko inkoko yari iteretse ku nzira ariko ngiye kubona mbona abantu ntago mbona noneho abantu batangiye kubirangariramo bakoraho bagenda bakoraho bagenda babirya babirikwe ijwi rero rirambwira riti ubonye abantu ukuntu bahugiye mu by'isi cyo gihe ntabwo yambwiye ngo genda ubwire yarambwiye ngo ni kuri abantu bagenda bahugira mu by'isi babyirenza ubwo kwa kundi abantu bagenda barya ubunyobwa bagira gute umuntu wese abantu barahageraga nkabona barahagaze sabazi imana sabatazi imana mbona cyangwa se sabakijijwe sabatakijijwe bose nagiye mbona bagenda bahagarara bakoraho ariko mbere bitaratungana nta wabikoragaho hanyuma nsubira mu mwanya wanjye hashiri mbyibazaho kuko byakurikiranye nirindi nundi munsi nagiye kubona mbona umuntu arampamagaye arambwira ati ngwino ngukorere ushyira abantu mbona agiye kunkorera ijerekani y'amacupa nka 30 irebe iri ya plastike njyewe nyikozeho mbona iremereye cyane mureba mu maso njyewe nagiye kwiterura numva ishobora kuba yoroshye ariko njye ngiye kuyikoraho numva ni nko guterura ubutaka hanyuma arambwira birananira binaniye
mureba mu maso abona ngize umubabaro nagize umubabaro uko agiye kunkorera ariko naterwa nkumva ibintu birandemereye hanyuma mureba mu maso mfite umubabaro ariko ahita agira impuhwe cyane mbona abaye nkutekereje yuko ibyo natekerezaga gukora bidashoboka we rero yazanye intoki ze akozaho intoki nkuko akora gutya amanuye ukuboko ijerekani ihita izamuka we ahita yifata ishobore kuba itara nta nubwo yanafashwe n'igipfunsi cyose ahubwo yaribwirije iraza abinkoreye numva biroroshye arambwira ngo genda uha abantu bose ibyo byose uko nagendaga ntago napfaga kubisobanukirwa hagenda nkabwira abayobozi iyerekwa nagize hanyuma rero ubwo byaje kugera mu mwaka wa 2010 ngiye kubona mbona mpagaze ahantu nitegereje mbona yanjyanye ahantu ndahantu hari abantu benshi cyane bariho banywa hanyuma nibwo nabonye turi adupara rero turiho ubu ngubu cyane nibwo nabonye ibipara bwa mbere ariko ntabwo nari nzi ko bishoboka cyangwa se byazaba nkuko ndi kubibona hanyuma nagiye kubona mbona abantu baranywa abanywera mu buni bw'uburitiro abanywera mu bipara abanywa abantu baranunuza mbona abantu baranunuza ngiye kubona mbona bamwe amatama arahombanye ariko abantu mbona barushijeho kunywa no kununuza kandi mbona ni benshi kandi mbona ribayiteraniro rinini hanyuma nifashe kwitama ndumirwanda nababara cyane hanyuma ndangije ngiye kumva numva arambiye ngumva ntega amatwi ndumva inumva Imana irambwiye irambwira ngo genda ubwire abantu bose bihana ibyaha byabo kuko ubwami bw'ijuru buri hafi Imana rero yantumye kubwira abantu bose bihana ibyaha byabo kuko ubwami bw'ijuru buri hafi asabirabura sa ufite ibara ry'uruhu ahubwo iryo nitangazo buri wese asabwe kumva yihana ibyaha kuko ubwami bw'ijuru buri hafi hanyuma na urumva nakomeje nyine kugenda mpura n'izo nzitizi n'uburwayi ndetse buriya hari n'igihe uburyo bubura n'ubundashima Imana yuko ngeze mbonye uburyo Imana ishimwe Imana rero intuma iryo jambo imbwira ubwo butumwa hanyuma mbumaranye iyo myaka ishize ariko nagendaga mbubwira abantu mu matsinda bake bake ku musozi aho ngiye ndetse no muri iyi minsi nandi kubwira abantu ariko Imana ishimwe ko impaye uburyo bwo kubibwira abantu benshi nkuko ishaka ko abantu benshi babimenye rero ndaho ngaho ubwo butumwa iyo ndi kuvuga Imana igimpana ijambo kugira ngo abantu baryumve nagira ngo rero abanyumva cyangwa namwe turi kumwe nabari hirya no hino ndetse n'abantu bose bumva ubutumwa n'abazabwumva dusoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi igice cya mbere umurongo waho wa mbere haravuga ngo ndeka dusome Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanye amen garukiraho hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha ntiyicarane n'abakobanye haleluya ijambo ry'Imana rero muri Zaburi riravuga umuntu uhirwa n'udakurikiza imigambi y'ababi ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha
nibyaha byaha bita byongera bikagaruka umuntu ntiyicarane n'abakobanye Imana yo mu ijuru tugirire neza iryo jambo ry'Imana rirahugurira abantu kandi rirabwira abantu buriya hari abantu mwisi tujya twitegereza tukabona barahirwa tukavuga tuti ni ukuri uriya muntu yarahiriwe ndetse mu kinyarwanda iwacu buriya kandi nta nubwo ari twebwe gusa no mu banyamahanga buriya bajya bavuga bati hariho abantu bahirwa ariko umuntu uhirwa n'udakurikiza imigambi y'ababi umuntu Imana yitegereza yo kuko yo ntago ireba nk'abantu n'udahagarara mu nzira y'abanyabyaha umuntu Imana iha agaciro n'uticarana n'abakobanyi Imana y'ijuru itugirire neza hari ahantu hari irindi jambo nshaka ko dusoma kugira ngo turebe neza ese ukuntu cyangwa turebe umuntu witandukanyije n'umugambi w'ababi wakitandukanya n'umugambi w'abanyabyaha hanyuma nticane n'abakobanyi kandi bikamugwa neza reka turebe ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya ni igice cya 38 Yeremiya igice cya 38 turasoma umurongo waho wa 9 Yeremiya 38 umurongo waho wa 9 haravuga ngo mwami nyagasani Aba bantu bakoze nabi kubyo bakoreye umuhanuzi Yeremiya byose bakamujugunya mu rwobo. None agiye kwicirwamo n'inzara kuko ari nta mutsi musigaye mu murwa. Eh. Nkomeze? Eh, soma n'ukurikiye. Eh. Umurongo wa 10. Nuko umwami ategeka Ebedimeleki w'umunyetiyopiya ati ukure hano abagabo 30 maze mujyane muvane umuhanuzi Yeremiya mu rwobo atarapfa. Urakoze. Amen. Eh noneho kugira ngo bigende neza ongera udusomere Yeremiya igice cya 39 udusomere umurongo waho wa 18 aravuga ni ukuri nzagukiza kandi ntuzicishwa inkota ahubwo ubugingo bwawe uzabutabarura kuko wanyiringiye niko Uwiteka avuga amina Imana ishimwe kandi Imana tugirire neza. Amen. Twatangiye dusoma ijambo ry'Imana tureba uhirwa. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Hanyuma ijambo ry'Imana dusomye hano muri Yeremiya litubwiye iby'umugabo witwa Ebedimeleki. Kandi uyu mugabo ni umunyetiyopiya. Yagiye mu Isiraheli ajya gusaba akazi nk'uko umuntu yava mu gihugu akajya kuyusaba akazi ahandi. Ebedimeleki ageze mu Isiraheli asabye akazi umwami wabo amugira umukozi wo mu rugo ajya gukora mu rugo. Ariko umugabo witwa Yeremiya yari mu Isiraheli yari umuyuda. Hanyuma igihe kiragera kubera ko Yeremiya yari umuhanuzi w'Imana Imana buriya hari ibintu ishaka ko tugenderamo ibishaka ko tugendera mu bushake bwayo Imana rero yashakaga yuko Abisiraheli bagendera mu bushake bwayo kuko nubundi niyo yabatekerejeho niyo yagiye barengera niyo yonyine yabitayeho hanyuma igihe rero cyaje kugera Yeremiya akajya babwira iby'Uwiteka yamutumye bigeze ubwo bumva batakibishaka ariko ndashaka kuvuga iri jambo kudakurikiza imigambi y'ababi kuticarana n'abakobanyi kudahagara mu nzira z'abanyabyaha biba ngombwa ko Yeremiya bamushyira mu rwobo bamujugunya mu rwobo kuko bumvaga badashaka kumva ibyo avuga kaya mu rwobo nta mikino yari ihari n'urupfu rwarimo ariko Ebedimeleki w'umunyetiyopiya ushobora kuba atanazi Yeremiya cyane usibye kwa musanze aho ngaho muri urwo rugo cyangwa musanze muri icyo gihugu we yumva babajwe nuko Yeremiya ari mu rwobo
ngo akana aranakurikirana amenya yuko imitsima yashize birashoboka ko yagendaga akajugunyamo umutsima kugira ngo Yeremiya adapfira mu rwubu ariko nta wundi muntu ubitekereje Obedemeleki arareba aravuga atariko uyu muntu mugiriye impuhwe ntabwo we afite ari kumwe n'abantu bafite gahunda yo gukora umugambi mubi ntari kumwe n'abamujugunye mu rwobo arahangara aratinyuka fata umuboye cyangwa umukozi wo mu rugo ntekereza ko ntatukanye arahangara aragenda ajya imbere y'umwami abandi abakomeye bose batabyitayeho aragenda abwira umwami ati ariko uzi ko Yeremiya agiye kugwa mu rwobo kandi n'imitsima ikabimaze gushira mu gihugu hanyuma ngo arangije umwa agirira impuhwe ku mwami umwami amutegekera n'usoma iki gice umwami yahise amutegekera kujya gukura Yeremiya mu rwobo amukuramo Imana buriya ngo Ebedemeleki amaze gukura Yeremiya mu rwobo yumvaga birangiye hari ibintu umuntu akora cyangwa se hari urugendo umuntu agenda akumva ibintu byararangiye ariko igihe kiragera uwiteka Imana iramubwira ngo nzagutabarurira haleluya nzakurengera nzakurinda kuko wanyiringiye kuko wakoze neza kuko watekereje neza kuko utahagaze mu nzira y'abanyabyaha kuko utakurikije imigambi y'ababi kubera yuko wowe wanyiringiye ubugingo bwawe uzabutabarura Haleluya niko ijambo ry'Imana rivuze ngo niko akanwa kuwiteka kavuze Imana ishimwe ijambo twahereho ni ijambo rivuga ngo mwihane ibyaha byanyu kuko ubwami bw'ijuru buri hafi mwihane ibyaha byanyu kuko ubwami bw'ijuru buri hafi buriya no kwa no muri kiriya gihugu cyangwa kuri Ebedemeleki ubwami bw'ijuru bwari hafi kuko nyuma y'igihe gito Imana yaramusanze iramubwira iti nzagutabara uyu munsi wa none rero ushobora gukora icyiza Imana ikaza ikakurengera mu gihe cyo gutabarwa Imana ishimwe reka nsoreze ku ijambo ry'Imana riri muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18 haravuze ngo nimuze tujye inama niko Uwiteka avuga naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shelegi naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera amen amina ijambo ry'Imana umuhanuzi Yesaya yahanuye yaravuze ati nimuze tujye inama niko Uwiteka avuga aravuga ati naho ibyaha abyanyu cyangwa ibyaha by'abantu byatukura tukutuku byaba bikaze cyane Imana irabihindura umweru bise na sheregi Imana ishimwe Imana yo mwijuru rero itugirire neza ndabwira bose bumva ndabwira abazabyumva kugira ngo tujye inama nkuko ijambo ry'Imana rivuze nkuko Imana yicaye mu ijuru yarebye ko icyatugirira neza ari ukwihana ibyaha byacu tukabireka nk'uko yambwiye ngo genda ubwire abantu bose natangiye mvuga ni ntabwo ari abirabura ahubwo n'abafite uruhu rwera bazabyumva ntabwo ari abavuga ikinyarwanda ahubwo n'abavuga icyongereza ndababwira n'abavuga igifaransa ndababwira ndetse n'uwegere mugenzi utabasha kubyumva byumve yuko Uwiteka Imana nyiringabo ari kuburira abantu muri iki gihe ngo bihane ibyaha kuko ubwami bw'ijuru buri hafi Imana itugirire neza nubwo butumwa bwiza narinzanye amina reka dusenge Imana nyakubaha Imana turi hano ndagushimiye wagize neza cyane wabanye natwe kandi watugiriye neza muri uyu mwanya wahabaye niyo mpamvu tugushimiye kubwira ijambo mu izina rya Yesu Kristo uriherekereshe ibimenyetso n'ibitangaza kuko uri Imana ibishoboye mu izina rya Yesu amen Alphonse reka ngushimire rero kubwo butumwa utuzaniye butumwa bwo kubwira aho kwibutsa abantu ko ubwami bw'Imana buri hafi bakuye kwezwa bakava mu byo bari barimo ageza ko ari ubutumwa bushobora kuba buzuye mu gihe abantu bamugani bashobora kuba bose barangariye mu by'isi ariko bakwiye kwibuka ko nyuma y'ubuzima hari ubundi
kandi ku isaha n'isaha abanyarwanda bajya baca umugani ngo nguyo butije imvuriragwa ngo ushobora kuba ubwami bw'Imana butaje uyu munsi ariko urupfu rwo ntago rutinze rushobora kugutwara ubwo rero urumva iyo butije imvuriragwa umuntu wese akwiye kwibera amaso nge nicyo numva nkuyemo nibyo niko bimeze murakoze cyane yego nibyo Imana irashaka ko abantu bihana ibyaha kugira ngo bazabone ubugingo buhoraho murakoze yego murakoze cyane reka nchimene baradukurikiye kandi ubutumwa ntago kwiye kubuninira ahubwo kwiye kwisuzuma ukareba icyo ubutumwa bukubwiye ukareba niba butakureba ukabushya mu bikorwa reka mbashimire mwese mwabadukurikiye ibiganiro byacu nabyo nakagaruka shalom shalom